reka mbabaze, Satani agukorera icyaha aragushuka ukakikorera, uri nka singura gushuka nazo ndi ugasubiza utyo uri ihene se ihene wayishuka. Satani azi gutreta sha. Birababaje kubona abapastori bo mu madini ataramwe, abapadiri bashehe bateranye basaba Imana ngo yirukane korona. Niyo yayizanye se. Abantu basengera barwaye cyangwa se basenga ngo icyorezo ntikizabafate, baba bari guta igihugu. Abasazi. Kongeye kubashimira abakunzi ba Quest TV, tubashimira inshuti zacu zikurikirana zikavuga ziti dufite ibintu twifuza kumenya, amakuru twifuza kumenya, tukayabashakira kugira ngo abantu barusheho kwiyungura ubumenyi, barusheho kumenya ibyabagirira akamaro, byakubaka imiryango ndetse bikubaka n'isi muri rusange. Umuntu turi kumwe uyu munsi ntabwo ari ubwa mbere tuganiriye, ni umuntu ukunda guhugura abantu, ni umupasiteri ubimazemo imyaka myinshi, cyane ko nawe ubwe ageze mu zabukuru, ari imyaka ibiri gusa ngo uzuze imyaka ijana, kuko afite imyaka 98. Ni Pasiteri Ezra Mpyisi. Pasiteri Ezra Mpyisi, bimeze bite hashize iminsi tutaganira? Hari hashize iminsi tutaganira, bimeze bite ubuzima? Iyo tutaganira twaje kugira ibyago dupfusha umuntu bituma dutinda. Impamvu twatinze abantu bayimenye, ariko gutinda siko guhera. Muri ibi bihe isi yose n'u Rwanda rurimo twugarijwe n'icyorezo cya Koronavirusi, abantu bagiye bavuga ibintu bitandukanye kuri iki cyorezo. Hari abantu bavuga bati ni igihano cy'Imana, Imana irimo irabahana, mwakoze ibyaha byinshi, mwanze kumvira Imana, none Imana ni igihano. Abandi bakavuga bati ni ikimenyetso cy'imperuka, byanditswe yuko mu minsi y'imperuka hazabaho indwara nyinshi z'ibyorezo. Pastor Ezra Mpyisi, nkawe ubibona yuko iki cyorezo ubitekereza ku iki? Icyo mbitekerezaho birababaje kubona abantu bavuga ngo Imana irahana. Ko Imana yanga icyaha, tukaba dutuye mu byaha tuba tukiriho iyo bayahanaga. Imana ntihana. Ni ikintu bananiwe kuvuga cyangwa bagatinya kukivuga, n'ingaruka. Birababaje kubona abapastori bo mu madini ataramwe, abapadiri bashehe bateranye basaba Imana ngo yirukane korona. Niyo yayizanye se. Kuko niba uvuga ngo Imana yirukane korona, wishinja ko ariyo yayizanye. Korona ni ingaruka y'icyaha cyakozwe na Lusuferi, ariwe Satani. Ahubwo nibajye kubaza Lusuferi, ariwe Satani, icyatumye akora icyaha, none kikaba cyadutebeje korona. Namwe mubyumve, korona si igihano cy'Imana. Imana ku Mana nta kibi cyakomoka, hakomoka ibyiza gusa. Gusa. Ikibi kigakomoka kwa Satani. Burya hariho amadini abiri gusa, nta ya gatatu, n'iy'Imana n'iya Satani. Iy'Imana ni ugukiza, iya Satani ni ukwica. None kwica barabishinja Imana. Korona si igihano, n'ingaruka y'ibibi umuntu akora agakora, Imana ikamubabarira ikamuha igihe. Urugero, iyi si turimo ntikiri ya yindi Imana yaremye. Kubera ibyaha by'abantu, tubisoma mu gitabo cy'Imana. Umve icyo Bibiliya ivuga, kandi barayifite. Mu ntangiriro igice cya gatandatu,
intero rivuga ngo abantu bahinduka babi cyane, bahinduka babi cyane. Abantu batangiye kugwira mu isi, bene Adamu babyara abakobwa, abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ari beza, barongoramo abo batoranyije bose. Uwiteka aravuga ati, umwuka wanjye ntazahora aruhanya n'abantu iteka ryose, kuko ari abantu. Ngo abantu batangiye kugwira mu isi, bibi biragwira, bakora ibibi. Muri ibyo bibi kimwe cyaravuzwe, icyaha cy'ubusambanyi. Icyaha cy'ubusambanyi mu rudusore, icyo sinirwa gisobanura, murakizi. Uzi urugamba ujyaho, kamere yawe mbi wavukanye ishaka kugushyira agakobwa, umugore, kandi uzi ko arwaye SIDA. Urumva icyaha ko cyarukoze, umuntu akajya gusambana n'uwazi ko arwaye SIDA akiyahura. Kandi Imana yanga icyo cyaha urunuka. Yakwanga ikiyikomokaho, ahubwo yanga ikigutera kugira iryo rari rituma uhinduka igicucu, ukajya kunywa amayoga ya ruvuduka atumba igicucu, ukiruka mu bagore n'abakobwa bagutera SIDA. Imana bikayibabaza, ikakuka, ihana abo mu gihe cya Nowa. Aba ngaba ngo abana b'abantu babyara abakobwa beza, abana b'abantu nabo kwa Kayini. Ni inkozi z'ibibi. Abana b'Imana nabubahaga Imana. Imana ibwira abo kwa Seti iti, ntimuzivange n'abo kwa Kayini. Kayini yarangomeye, ni umugome. Bene Seti baragenda barongora abakobwa, basambana n'abakobwa bo kwa Kayini, bananiye Imana. Imana ibaha imyaka 120 kugira ngo bihane. 120 itora umugaragu wayo Nowa ngo abigishe, basigeho. Imyaka 120 irinda ishira, mu nkuge Imana yari yatunganije hajyamo 8 gusa, abari mwese bose barashira. Barimbuwe nande na Satani, baremwe nande n'Imana. Ubu ndakubwira, ntitwagize ibyago dupfusha umuntu. Imana ntiyapfushije umuntu. Isi yose irashira, hari uko kababiri umunani gusa Nowa n'umuryango we. Iyi korona ni ingaruka. Imana yaratubwira, iduha imyaka 120, turananirana. Korona iva kwa Satani, ni umugome. Imana ifite ububasha bwo kuyimira, ariko Imana iravuga, turanga. Iyi korona ni ingaruka y'uko kutumvira kwacu. Ni twebwe nyirabayazana, nabo ngo ni igihano cy'Imana. Kwa ni Imana y'inyembabazi, ntabwo ishobora kugira imbabazi ngo idukize. Uko rero ifite ibirango 7 biyiranga, kimwe muri byo tihinduka. Igihe yaremaga Lusuferi, igihe yaremaga Adamu na Eva, bararemwe bo ntibavuka, twe turavuka.
yahomekeye mu bwonko bwabo ububasha bwo kumenya ububasha bwo gutekereza ububasha bwo guhitamo ibaho umudendezo utavogerwa bari bafite umudendezo wo gukora icyo bashatse nk'uko na ubu ngubu reka mbabaze Satani agukorera icyaha abigenza ate aragushuka ukakikorera uri nka se ngura gushuka nazo ndi ugasubiza utyo uri ihene se ihene wayishuka Satani azi gutreta sha akaguhenda henda ukamunanira ntarambirwa ejo akagaruka kugeza ubwo ari wowe ukora icyaha ku giti iyo umuhakaniye icyaha kiburiramo ntacyo gukorera aburiramo nawe uko rero Satani atagukorera icyaha niko na Yesu atagukiranukira Yesu nawe yakuremaye ububasha bwo kumenya no guhitamo n'umudendezo ntabwo Imana ikubujije ku gahato gukora icyaha iba yivuguruje kuko yaguhaye umudendezo utavogerwa none pasteur ndikwibaza nti babazira zifite ariko tihinduka ndikwibaza nti iki cyorezo abantu bahindutse bakihana hanyuma bagasenga no batakamba ngo ikibakize ntabwo Imana yabikora ibihembo by'ibyaha n'urupfu bapfana none korona yabica bakazazuka hahirwa abapfa bapfiriye muri Yesu bakazazuka Yesu akabajyana mu ijuru ntabwo kwihana gukuraho ingaruka urihana ukababarirwa icyaha ariko ingaruka no ikukoraho urapfa abantu basengera abarwayi cyangwa se basenga ngo icyorezo ntikizabafate baba bari guta igihugu abasazi arasengera abarwayi indwara mbi n'icyaha yasenze bakareka gukora ibyaha uko abasengera ngo bakire indwara kandi ko indwara zizanwa n'icyaha yasenze bakareka gukora ibyaha urupfu rwazanywe n'icyaha Yesu yaje gukura yaje kumpa ububasha bwo gutsinda icyaha yaje kumvura indwara ubuse mwansabira ngasubira ibusore ubusaza n'ingaruka y'icyaha ari magambo nta buryo umuntu yakwirinda ingaruka z'icyaha kuko nibivuga uti gusaza nabyo ingaruka kandi ntizivaho icyaha urakibabarirwa ariko icyo cyabyaye urinda upfa uri kumwe nacyo ukazazuka Yesu nawe hapfuye iki hapfuye kamere mbi yacu yenze hapfuye umubiri ntihapfuye ubwonko icyari mu bwonko n'ubumana bwe ntibwapfuye ntubupfa Imana ntipfa nama ngo Yesu yarapfuye apfuye se yangiza urupfa ati hapfuye wa mubiri wavutse ubyawe n'uwa kamere mbi Mariya ntacyo ahatumushinja ntacyo tubwirwa ni isugi ariko ingaruka cyo yavukanye cyamuzaniye urupfa ajya mu rwego rwo gupfa yakomeza kubisujya akazazuka akajya mu bwami bw'Imana korona ni akanyafu k'Imana ni urukundo rw'Imana yavugishije ururimi
igeza hevugisha corona turanga tuba nk'abo mu gihe cya Noa. Umuntu ashobora kumva uvuze ngo corona ni urukundo rw'Imana akibaza ngo ni nziza cyane cyane. None se mwagira abana se ko muri udusore akana karakura urabuza ukenda akanyafu kakanyuzaho kakarira ukanze se uko rero corona nayo ni akanyafu yavugishije ururimi turanga itahari corona neza baratekereza shwi ahubwo bari ku mapfi ngo bayirukane urirukane umunyafu w'Imana sha umva ubucucu umunyafu urukundo rw'Imana uko kangura ngo utekereze urasaba Imana ngo wirukane siyo yazanye corona ni ingaruka zo kutumvira n'umwuzure wo mu gihe cyangwa iyi si turimo ntabwo ikiri ya yindi Imana yaremye shwe ni yindi umwuzure wayihinduye ukundi bihanamanga ibiki ibitare ntabyo Imana ntiyaremye isi isitya no iyo ukubise umwana akanyafu nk'uko wari utanze urugero ubugira ngo yisubireho wenda n'ubutaha utazamuhana birenzeho ni ukuvuga ko abantu batisubiraho nyuma ya corona hari ibindi bizaza uri hano ariko ingaruka ntigira ite ntigenda urapfa mutishwa na corona imodoka izakwica sidi zakwica abajura bazakwica inzoka izakurya onese amerika si ifite ubuvuzi n'abavuzi corona ntiyayitsembyeho ingaruka nta ntubasha kuyimira ibihembo by'ibyaha ni urupfu niko bibiliya ivuga pasiteri nkurikije ibyo utubwiye hari abantu bakunda kuvuga uti wamubaza uti ko warambye cyane ko ufite imyaka 80-90 akakubwira ati ni impuhwe z'Imana ni ukubaha Imana ni ugukunda Imana ni ugukorera Imana nibyo byatumye mbasha kuramba kuko yaretse ngo ngumaho ngo nkomeze kuyikorera uramba kugira ngo usigiye wasize hose ntabwo yuko ugize imyaka 98 ubibonamo wenda yuko ari Imana yaretse ngo umare igihe kirekire ukomeze kubwira reka gukora icyaha nzapfa urw'iteka ryose iba ntaretse gukora icyaha yego nirambe ngeraho ndeka nsinde icyaha nemera kwakira ubuntu bw'Imana mbwakire nsinde nka Yesu none se pasiteri ntabwo wabibashije ibyo ko ari ibyanjye n'Imana se nawe ubije muti Imana nanjye nawe n'Imana yawe ibyo ni wowe ubizi nanjye ibyo ni icyo ubizi nanjye n'Imana yanjye ko nayinaniye cyangwa nemeye kwakira ubwo buntu nabikubwira se ngo ubyumve shwi umuntu niwe ubyumva n'Imana ye uri umwe mu bapasiteri abundi abandi murakora kukubwira ati maze imyaka myinshi narakiriye agakiza naraciye ukubiri n'icyaha mubarize ko atacyangana uko gukizwa kijwe iki yakijwe kwangana yakijwe gusambana yakijwe kugira nabi yakijwe iki Yesu yaje kudukiza se abatwanga yaje kuduha insinzi y'icyaha